hanyuma hano twicaye reka nibutse abadukurikiye ko ari ahantu heza cyane, ni hoteli hano mu Kabuga Kanyarutarama, hanyuma akaba ari kuri Desert Resort Hotel, akaba ari hotel nziza cyane ya igira ibikorwa bitandukanye byakira abashyitsi Kanyarutarama. Ukazamukaoze Tigo ugakata kanda kambere k'iburyo, haroroshye cyane kwamenya, ukagenda metro nya nka 300 ugahita ubona mu koko kwawe k'iburyo ananditse Desire Resort Hotel. Cyera bayitaga kuri Rouge Hotel. Naneza cyane. Ariko nanone uwo muhanda uvuze, reka tubwireka abantu aho imihanda ihinjiza yarivuye. Tuvuga uvuye Nyarutarama ari abakunda kwita kuri za MTN. Usa n'upanda kagapando. Cyangwa uvuye mu mujyi ariko waciye kuri Itexirwa. Cyangwa za kakira gutyo umuhanda uguhuza mu Kabuga Kanyarutarama ukizamuka werekeza za kaguguna batsinda ukizamuka gapando haragahanda k'iburyo kambere nako ngaho mu metro 300 cyangwa mu gice kibita cy'agacuriro ya karitsiye turimo ni muri karitsiye ziremereye agacuriro kazararemereye zirazwe gacuriro ya hano na gacuriro hirya zararemereye zose kabisa bahicare yego bahicare bagubwe neza yireba nyicayeho ayi hari piscine nziza ari na massage bakora massage ya ya bakora ari cyo bita spa massage ya haba ikaze cyane kuri mwebwe mwese. Ndagarutse ndi Clement Bajemahe nariko turanagarutse nanone kuko dufite n'umutumirwa ni televiziyo yanyu Kwizera Yesu TV, n'ubundi isanzwe ibagezaho ibiganiro bitandukanye bishimangira kwa kuntu buri wese ahagaze mu mwanya we ariko mu murongo wo Kwizera Yesu. Kwizera Yesu kuri wowe ni iki? Kwizera Yesu kuri njyewe ni iki? Uko nanjye naramwakiriye ndanamwizera. Aniho televiziyo yanyu na Kwizera Yesu TV ikuhamagarira kukurikira ibiganiro kugira ngo wumve muri iki gihe bimeze gute mu iyobokamana, mu myigishirize muri rusange iyobokamana rihagaze gute. Nge ndi Clement Bajemahe, hagati aho ngaho rero twabatumiriye umutumirwa tuyoganira nawe ajye kudusangiza ikintu gikomeye cyane kijyanye n'imyigishirize ishingiye ku bitangaza ndetse n'ubuhanuzi. Imyigishirize ishingiye ku bitangaza n'imyigishirize ishingiye ku buhanuzi, ibi bintu mubyumva mute, mubibona mute? Ako abantu babyibazaho hariya hirya tubashakira noneho umuntu w'inzobere muri byo. Mwaramubonye ko ubushize yababwiye uwari we, nubwo aranyuzamo gake ndi runaka background yanjye ni tititi mu masegonda, ariko ubushize twaberetse ko afite nubwo bunararibonye ubushobozi ariko afite n'impano yabyo, ndetse yahamagawe yanabiganiriye n'Imana, Imana yamwemereye ko yajya asangiza abantu kumenyi tuba tumukeneyeho kugira ngo asangize abantu benshi. Ni Apostle Mutabazi turakwakiriye muri televiziyo yacu Kwizera Yesu TV. Turakwakiriye Apostle, muraho neza. Murakoze kunyakira. Ubushize twagize ibihe byiza, nanjye ndafashwa kandi ndahamya neza no kuno uyu munsi ndi bufashwe. Yego. Ni Apostle Mutabazi. Hanyuma Apostle Mutabazi akaba ari nararibonye, amenyereye cyane ubusesenguzi bukomeye ndetse no gusangiza ibitekerezo abantu benshi, njyewe nawe twese mu gihugu cyacu, duhereye mu kise ku muntu ku giti cye, mu muryango we, mu muryango mugari, ni inshuti zawe, mu kagari, mu misibo, mu kagari, mu murenge, akarere, mu ntara, no mu gihugu muri rusange. Nuno bikambuka nimbi bumva ko mise ngukora presentation ya danger, kubera ko n'ubundi ibitekerezo bya naho bihera kuri wowe, bikanyinjiraho bikanyinjira no ku muntu afite, bikaguka bikagenga igihugu bikagira no hanze y'igihugu. Nezo nzozi zanjye cyangwa se icyo numva Imana yavuganye nanjye, uretse ko Mose yaravuze ngo bijye byemerwa ruko bisohoye iby'ubuhanuzi, ariko icyo nemera ko Imana yavuganye nanjye ni ukuzakora karriere international. Mfite imyaka 25, ndumva nifuza yuko nazagira igihe nkora karriere international, kugenda ibihugu n'ibindi, kandi ukora ikintu cya runaka gifite ishusho runaka yihariye, abantu bakayibona bakayimenya bakayikunda ikabagirira umumaro. Nuba ngo ibyo bintu ndumva mparanira, niyo mpamvu abantu bakunda kuvuga ngo kuki usoma ibintu byinshi cyane, nuko mba nshaka kugira ngo ntazaba wa wundi wo mu Rwanda gusa ugarukira Kenya gusa, ahubwo mba umuntu ubasha kujya Madagascar nkavuga, Namibia nkavuga, nkajya Mongolia nkavuga, nkajya Korea nkavuga, nkajya Amerika, cyangwa se ugakora ibikorwa noneho bihuza
muza migabane ndumu uwo muntu ubigiraho inzozi ndo muntu ugize inzozi uri umubyeyi ando umubyeyi wabana bane n'umudamu ukibanje ku bantu tavuze umudamu kandi umudamu ari umwanya w'abana nkaba ndu mwanditse ubwo ni byari bije mbere ntawane ndu mwanditse bitabo bitabo bya Gikristo byose ariko ni mu mboni yanjye kuko hari ibyo nanditse ku cya 10 hari ibyo nanditse Imana yavuze hari ibyo nanditse natekereje ibyo nanditse ku gukiranuka hari ibyo nanditse ku mugisha ariko hari ibyo nanditse kuri demokarasi hari ibyo nanditse kuri ruswa hari ibyo nanditse kuri Afrika cyangwa se imikorere ya Afrika iri kumwe nk'ikitwa African Poverty Choice nicyo cyahinduye ubuzima bwanjye mu buryo bwo kunyiriza mu by'Imana yari yarambwiye cyatumye mpamagarwana bakomeye African Poverty Choice ni igitabo cya nanditse ibintu nabwiwe n'Imana ndi ku mudugudu wa Bugunga kwa ADEPR kwa kane mbikoramo igitabo ntibasangiraga se nanagiye kuvumba isengesho njye mvumba isengesho na bugingo n'ubu iyo ncunze ahantu nkumva ikirere cyarese mita nicokamo nkayihamagara ubwo rero ndaho hano nibwo numvishe ijwi rivugana nanjye ibyo ryambwiye mbikoramo igitabo African Poverty Choice ngiye kuzagikurikiza ikindi kitwa ngo How to Develop Africa Within 40 Years or Less rumva ko rero ni impano nziza nkunda Imana yampaye aho nshobora kumva ijwi ariko najya kwandika igitabo nka developer nkashyiramo ba Machiavelli nkashyiramo ba Che Guevara nka donc nkandika nirekuye nk'umwe intellectuel nk'umu researcher ibyo bintu nkabigira rero hari ikintu ntajya nibagirwa twese buri wese agira uko yavuganye n'Imana buri wese ajya yubaha iby'undi hari igihe navuga iby'iwanjye kumva absurd bimeze nkaho utari kubyumva bimeze nka birimo udusazi duto noneho nawe wavuga ibyawe nanjye nkumva simbikurura ariko tujye tubyubanamo kandi turi mu rugendo rujya mu ijuru nabwiye umuntu ndamubwira ngo naho wamvangirirwaho ariko utandutseho indarane byaru tukamvangirirwaho njye ari umuntu ugeze kumvangirirwa ati Imana iguhaye umugore w'umugisha nkora mu mfuka mwihere igihumbi namubwira nti nukuri namavuta ndigendera undi se ati ko wakuvangiriweho iyo uhita rwose umucyaha no yari tuzahora nyuma y'imyaka 5 none nasigarimo neza nta mpamvu yo kugira ngo murakarire ariko ndibuka ikintu kimwe Imana yambwiye ne mu rukerera saa 10 rwose Imana ikunda kumbwira ibintu hafi ya saa 10 kubera ko ibimbwe nka saa 9 nabyuka nabyibagiwe numvi iramamagaye tariki 25 z'ukwa 11 2018 ni tariki ndacyazibuka mu rukerera rwa saa 10 rwose zirenga iminota mike uko nahise nkanguka ndangije Imana irambwira ngo abantu mu isi bariga bakagira naho biga iyobokamana theology ndanumvira iryo jwi ryavuganaga nanjye irambwira ngo ariko twe hano mu ijuru kuko turi igihugu natwe tugira uburezi kandi uburezi tubara ntago ari buriya bwo muri theology mwiga mwisi ntega amatwe irambwira ngo hari n'ababarize ziriya theology ariko hano mu mwijuru tutababara nk'abantu bafite ubumenyi mu bintu by'Imana none irangije irambwira ngo kandi theology mujye muziga ariko twebwe izo tubara nizo mu mwuka kandi ntago niva abantu bafite hariya hasi arizo tuba tubara hano mu ijuru irambwira ngo nk'urugero yari umugabo wari uyoboye ari kuri table rironde afite impapuro kugenda zirambura yabimbwiraga ibyo ngibyo ari kugenda arambura impapuro zimeze abantu bazi ibintu bita pepa abantu babandika babahanga agakora inyandiko ubushakashatsi akabushyira ku mu mpapuro zitari nyinshi ariko nanone zirimo uburyo yakoze ubushakashatsi bwe cyangwa se research teze cyangwa se muri ubwo buryo uwo mugabo arambwira ngo nkawe tukubara ku rwego rwa professorship nanyije mbaza uwo mugabo nari nakomeza guceceka ntubu nzajya mu isi nibyo kuba poso bahora bamvudukana babwire ko ndi professor udafite ahantu byigiwe udafite ahantu byageze gute noneho uwo mugabo yasubiza igisubizo kiri bizarre nk'icyo marayika yasubije Maria ngo nzabyarane na mugabo ngo umwuka wera azakuzaho none se uwo ni uzantereta ngo imbaraga zisuma byose zagukingiriza none se ninjya kubwira Yosefu ukuntu inda yaje urabona ko hari igisubizo Imana iguha ukumva igisubizo ubwacyo nacyo kiri ni ikibazo Imana iryo jwi ryarambwiye ngo none se ko Yesu nari nshatse kuvuga ngo iyo titeka idasanzwe iba mu bantu b'Imana ni gute nzahagara imbere yabo nkabwira ngo ndi Professor Mutabazi noneho iryo jwi rirambwira ngo
none se Yesu ajya kuza ari umuntu wari ufite titre ya Mesia wari uruhari donc yaje asanga abandi bitwa abahanuzi abandi bakitwa barabi abandi bakitwa ati nimba rero we yaraje akavuga ngo ndi jambo wowe nkaba nkubwiye ngo uri professor mu ijambo ari ukuvuga kuri ijambo no kuvuga kuri professor mu ijambo niki kigoye mu gihe byose ababivuze babivuza ari ubwa mbere byumvikanye ndangije ndakanguka twinjira no mu kiganiro ubwo nari kwibwira abantu unyite mutabazi kabarira unyite mukozi w'Imana mutabazi kabarira unyite apostle mutabazi nimba iyo nyito ugiyikurura nimba ujye wemera bya bintu meniyansa ajya avuga bimeze nk'ibisazi nusha kunyitse apostle professor mutabazi ibyo mu mwuka ndabyemererwa nagira ku bantu batemera ngiravuze ahita miruka mutabazi kabarira ibindi byose tukabisiga ku muryango mu byukuri rero naje gukora research imbyutse nsanga ko professor nibisaba ko ufite doctorat buri ushobora ko ufite licence ukaba professor professor ntaga ari title itangirwa ku ishuri ahubwo ni title ishingira kuri research wakoze kandi uwo mugabo icyo gihe ari yarimo arambura impapuro zigaragaza ari research nandi gukora icyo gihe ku mikorere y'ubwonko n'umwuka wera research ijyanye ubushakashatsi icyo gihe nkajya muri iki gitabo nkajya muri biyoloji bavuga gutya dufite hypothalamus mu bwonko na thalamus mwuka wera gutya na gutya dufite soul spirit so ibyo byose nkabijyamo nkakora teze nkakora ibintu byanjye byose hypothese nkamanuka conclusion ubushakashatsi bwanjye ndabumanuretse ko iyo mwigishe nigeze kubwigisha hano ntabufunguye iyo mwigishe mfunguyemo gake iyo mwigishe ku ruhimbi umuntu yarambaje ngo wari kwigisha psychology cyangwa kwigisha bibiliya nonese ko nashyizemo verse nka 15 kuki ariko nyine nuko babikoze noneho rero iyo research niyo abo bagabo nabonaga bari bakikije ayo meza barebeyeho cyase bashingiyeho bambwira gutyo mu byukuri rero navuga ngo tujye kuganira ku bintu by'ubuhanuzi ni ibintu nabayemo cyane ni ibintu nakuriyemo ni ibintu nemera na n'uyu munsi nkemera nkuko nimba mvuze ngo niyo title yaje mu envelope y'ubuhanuzi cyase yijwi burya kidi ijwi di ubuhanuzi di yerekwa du inzozi by'umwihariko rero ni ibintu turi kuvugaho nabayemo ikindi n'aba victime babyo mbana nabo cyase nange wenda injuro autre umunsi umwe cyangwa undi nigeze mba victime wabyo aho usanga umuntu avuga ati mana yambwiye wanabirebesha amaso y'umubiri ugahita uvuga ati ibintu ntago ari byo tu ese umuntu arace umva yarize primaire ebyiri ajya no ku mudugudu ukabona bamuhaye ijambo riramunaniye ati imana yambwiye kuzamuvugiza ubwo ibyo nirwe njye mu mwuka nawe ntago njye mu mwuka apostle akoze cyane abantu nkabo urakoze abati yambwiye ibi tubana nabo ariko icyo gihe ndatuzavuga nange ibyo yambwiye reka mbanze mpangane nabyo ntibyoroshye nakoze cyane shuti mwabyumvise rero ni apostle mutabazi ukokoze ibintu bitandukanye yize ibintu bya construction arabiminuza ndetse anabikora nyuma aza kwigana ibintu bya theology ya divinity urumva ko gukora masters mu bintu bya theology afite ubumenyi burenze mu gukora icyo bitushakashatse kubyitwa iyobokamana na bibiliya apostle mutabazi muri iki gihe hari ibibazo bitandukanye bigenda bigaragara ko abantu bakunda gukoresha inyigisho zijyanye no kuvuga ibitangaza abandi bakagira inyigisho zijyanye no gukoresha icyo bita ubuhanuzi kuri wowe inyigisho z'ibitangaza ubona zihera he zikagarukira he zifite uhe mumaro mu baturage cyangwa mu bantu hanyuma n'inyigisho z'ubuhanuzi zifite izihe mbaraga mu buzima bw'abantu zihindura iki zimaze iki bikomatanyirize hamwe murakoze inyigisho z'ibitangaza n'ubuhanuzi zizabona abantu mu rusengero zizana abantu mu itorero ariko ntizibatunganya byuzuye z'ubwazo bibi kibazo rero kubera yuko abantu bakome bananirwa kubidoza bananirwa kumenya zamaze kubazana se barahagera mbafashe iki rero aho ngaho niho ikosa ryagiye rivukira nko muri Afrika cyane cyane ariko navuga ngo Afrika ukuyemo inyigisho z'ibitangaza n'ubuhanuzi ni nkaho nabyita ngo nta torero ufite muri imyaka tugezemo kandi iyo uri umuyobozi mwiza wiga kujyana n'ibintu aho bigeze ukuri dusohoyemo
nkaba ariko dukurikiza niko Paul akunda kuvuga ndetse Paul akanavuga ngiyo ngeze mu bagira gutya ngira gutya nagera mu bagira gutya nkagira gutya ejo none ndi muri Kenya ngezeyo uretse na briefing baguha ariko nawe ukigera gatuti ikirero banzu kamera nk'ugitata ku bantu batazi kwivuga butumwa rikorwa igezana ari ubwa mbere ni nkaho uvuga ikirero kugerageza guhuza n'umwukuri mu buri kubwira ikirero wamara kugifata neza none ukadekora ikirero ngitase nyumvirije neza numba ndacyumvise wari kukunyereka yo mfite n'ama video yaho ko nacaga ku mateleviziyo nk'atanu wari kujya ngo si mutabazi we iki gihe zamuri kigano asenga abantu nk'umunani bakagwira icyarimo ikigari mwari mwabimbonaho nso uje usenga nawe ugagusha abantu nge nkoze mu makuru mu byamakuru muri analyse kugusha umunya kigari biragora ariko baragwa ubonago watsangira ubwo ngengwe hasi oya rega ibyo kugwa birimo nabyo biri problematique birimo analyse birimo utuntu n'utundi birimo saga birimo utuntu twinshi ariko mbere nanjye najya mvuga ngo umuntu ugusha abantu ni ikibazo njya muri Kenya bwa mbere wajya mu diamond zo muri Kenya sinzi icyo zipfa no kugwa njya muri Kenya bwa mbere twarasenze twari ahantu bita nimba ari hehe ndahibagiwe izina ryawe rikunda kungora ariko twari hafi na Somalia ahantu va Nairobi ukagenda amasaha atanu n'amaguru none na ni modoka matatu yihuta cyane muri Kenya baragenda cyane barihuta cyane amasaha atanu driving uva muri Nairobi werekera aho hantu ni hafi neza n'umupaka wa Somalia bavomesha dupunda haba hari umucanga mwinshi ibintu nk'ibyo mu muri Kitwi County noneho turasenga ko mu nijoro twabarekuraga nka saa 7 z'ijoro cyangwa saa 6 twahere nka saa 3 ubwo na mu gitondo twatangiye saa 3 za mu gitondo tukabageza saa 6 tukabagaburira nyuma ya saa 6 tukajya mu isoko kubwiriza mu nyuma y'isoko bagataha bakazagaruka muri revival icyo gihe rero muri revival abari dimension prophetic ahanini donc no gukora mu kire cya gihanuzi gusenga deliverance ahanini icyo giterane kimara iminsi 7 buri mwaka kiraba muri icyo giterane iyo bagiye ugiye kujyayo barabanza kubaza impano ukoreramo niyihe wiyumvamo cyane urumwigisha urumubwiriza urumuntu ko bitangaza urumuntu hanura nihe mpano barakubaza cyo gihe njya kugenda rero barambaje ndabagani ngira impano nyinshi ariko impano niyizimo cyane ni umwigisha banzana nk'umwigisha umwe mu bandi bakoze Imana barindwi bari batumiwe uretse nuko nagiye ndabantu b'ikigari banandikiye umuntu wateguye igiterane bakambwira ngo mutabazi ne ngo nta mavuta agira reka tugushakire undi mutumishi mbese birebire sorry ujya guhaguruka hari abantu bari bamaze kwicoka hagati aho ba bishop beshi ba Kanombe nge ntago njya mpisha utuntu nk'utwo tw'amateko ntago ndavuga amazina ariko ndanayazi ariko nabi Kanombe nabi Kanombe beshi ba kantu kameze nk'agatsinda k'Ikanombe bakunda kwihurizamo ako ni tuvinye ma kamera ni tumbere ya kamera zo kumbwira nda uwo ndabakubwira noneho babonye kuri posta babwira uwo mugabo ati reka tugundi muntu ati mutabazi we mutumira abo bagabo ko tugeze twicarana wende uwo wa Kicukiro navuze nabwa ni aho twakubitana imitego Kanombe nanu ntagenda batumisha ibikanombe simba agenda mu buriye none arangije baramubwira ati mutabazi we mutumira noneho uwo mugabo arababaza apostle Jacob arababaza mwese mutabazi akoresha imyuka mibi bakora niko siyo bavuga ngo arayikoresha ngo ye ngo ntayakoresha none se ni ikihe kibazo mufite barabihakana arabaha ngo urumva ngo ibintu yigisha ngo babitumvikana uwo mugabo ariko kubera ko najyaga mpostinga kuri groupe yari arimo tuba twarahuje na WhatsApp groupe akabona inyigisho ngaragaza ko zavuye mu gitabo cyanjye nkakimusharinga akagisoma umugabo wandika iki gitabo yaba nta mavuta yo kwigisha agira ngo yagisha ibintu bidasobanutse none se ibintu yaba yanditse mu gitabo kiko bisobanutse waba bimwandikiye none nibwo yambazaga ati ukoresha izihe mpano nyine agishaka kubihuza n'ibyo bari kumubwira tukade story short yamaze nk'ibyumweru bira cecetse kandi yansohoye kuri posta ntabase yarabihagaritse byagenze bite aragenda arasenga ijwi ry'Imana aramubwira ngo tumira uriya mugabo ibitangaza bizakoreka arantumira amageze ambwira ati barakumbujije bakanaka n'abakanaka ariko nge Imana nsenze irambwira ngo ningutumire ngahubwo ngo nzabona ibyo ntigeze mbona mu biterane byose byabanjije ndangije ndabyumva ariko tugeze mu iteraniro bwa mbere abakristo barandeba urubavu rwanjye byari 2018 kandi icyo gihe nticyagenda n'inyigaragara nari mfite isura isekeje ibabaje waruhombanye nari mpombanye byiza noneho bakimbona barandeba kandi ubwo nagerageje gufata agakostimu nako katamfata cyambaye ngo kinini nshyiramo n'ishati mo imbere karuvati nari nakurikira nubwo nayijyanye n'icyo gihe baragenda babwira pasiteri wabo ngo uriya mugabo ngo ntaradukora nk'ibyo wandi waduvuye Uganda ubushize yadukoreye yaje yita umwigisha ngo asomye Matayo na Luka arabivanga
babirivanga neza ase umuntu ko yavuze ko ari umwigisha bikaba ibyanditswe bitaza noneho babwira uwo mushumba bati nuko yamaze kugera ariko umugabo nta jambo agira abambere babanje Kigali baranteranira noneho nanagezeyo nanagendana na bisi amasaha 28 yose wagenda bisi tugicanya bwogo nyine bigikunda nanajyana na Trinity something like Jaguar noneho ndangije oya modern nanajyanye na modern ndangije wumve ko nigishije bakantegera indege abahanuzi n'abakoraga ibitangaza bose bakabahereza bisi barambwira ngo urwego uriho rwo kwigisha ntagara rwo kugenda na bisi umugabo umwe arahaguruka wayoboraga county county rero bari nka governor ari umuntu ukomeye ahita avuga ati nge ticket yawe y'indege nigiye cyose bazagutumira ukemera kugaruka hano nzajya nishyura indege ndumwa noneho pastor ababwiye ati se mwabibonye mute kadafite ati uriya mugabo biragaragara ko akiri akana cyakabiri urumva nyine ariko ntombana akajya ngo uri umwana ati kindi urabona hari amavuta ari ijambo rimurimo mfashe mikoro nabwiye nge sindi umuhanuzi ariko nge numva ijwi ry'Imana ndi kumva mu mwuka yuko mutari kwemera ko ndaposo ndi no kumva yuko mutari kwemera yuko ndi umwigisha mwiza ariko reka mbabwire njyewe mu bigishije 10 ba mbere beza mu isi nibaramo nibaramo sinzi nimba ndimo ariko mwicare kwigisha siko guhanura nimvuga ngiravuze mu cyabazimu njyewe igiye kuvugana nanjye icu ihengera ndyamye kabimbwira ubwo rero ntabyambwiye ndyamye ni mufungure bibiri twige bibiri aga ni mufungure twige ijambo ry'Imana ariko reka mbabwire ndajya gusoza mwese mwihani mubonye ko ndo mwigisha uri mu bambere beza bijambo bivuga neza ndabuga ni suku irara nabi ndi kwatude ni suku irara kuko ni ibintu wa verifya kwigisha byo ni ibintu byigaragaza oya kwigisha kwageze muri ya revival fashe mikoro minota 5 ya mbere kugira ngo noneho nze guhereza umuntu w'umu profete nawe ahesha abantu umugisha noneho nzamuri sengesho kizamuri sengesho ama 15 bagwa hasi kandi apanga gusenga ngo mereze profete ajwibura abazimu none abazimu bo muri Kenya batandukanye n'abikigali ikigali ushobora gusengera mu rutenya binji nka 700 ugasenga ahubwo no ari kuvuga mu ndi mate wi kandi afite abazimu abikigali na VIP na bazi kwitsimba ariko muri Kenya iyo bafite bya nyambyo uzama ngo mwizina rya Yesu kumva umwaratatu noneho ariko nabo uri umunebwe byakugora kurumba nimba abantu batanu baguye hasi ntubasiga bagaragurika hasi ikiganzo gitunga umuntu gutyo uvuga ngo giye kumusengera ko natangiye gutitira kandi nge ntago nkora ku muntu atagira ujyaho ndamusunitse byivuze nshyiramo nka santimetero 50 nka gutya gutya nuko abona atangiye gutitira uko utangiye kugenda uvuga ukabona atitira uko utangiye kugira ukabona ahisha amaso gutya ari umugabo twari twajyanye akabwira umuntu ngo ndeba mu maso ndate amaso ari kunwika ndeba mu maso zamu isengesho undahita yikubita ase aruma mufite nk'ibiro 120 urumva yuko rero kandi wamara kubaritura muri Kenya wagera ikigali wazamura ikiganza ahubwo bakakugira badanje bakakureba bakajya mu mwuka vuba bakakugira badanje kame mu siri ya siri so ntago biratandukanye tereza iratandukanye abakina abadayimoni abadayimoni umuntu afite abadayimoni mu Rwanda ariko ntibigaragare umuntu ufite abadayimoni hariye biragora kubihishira abikigali abadayimoni b'ikigali cyangwa mu Rwanda n'abadanje nimba barozi baroga abanyarwanda bafite ibyo babashyiramo bijunjitse cyangwa se nge naracyanaje bwa mbere ndakihorera siyo bwa kabiri ndongera ndakibona so mu byukuri rero turavuga kuri aya matoro cyangwa se imyigishirize ishingira cyane ku bantu bitangaza n'ubuhanuzi ariko nk'urugero wakujyana muri Kenya utajyanye igitangaza n'ubuhanuzi ubundi wajyana iki kubera yuko usanga ariko nawe wavuze ko mbere yuko ubwira gusanga wavuze ko gushingira kuri ibyo byombo bitangaza n'ubuhanuzi ni nkaho abantu batarabonye inyigisho cyangwa oya no kuvuga ngo none se Yesu yaje ashingiye kuki si bitangaza n'ubuhanuzi abwigishije yarigishije ariko se yigishe kangahe akenshi yigishaga ari ku musozi wa Elayono ikindi gihe ngo akavugira mu migani mbese asimbuka ajya kugitangaza yarangiza inyigisho zimbitse akaza kuzewa ngo bari bonyine bakanamaze ko abandi babwira mu migani twaba turi twenyine ukadusobanurira muntu kugira ngo bibone ariko ntibabyitegereze ni ukuvuga iki hariya muri Kenya background yaho abantu benshi ajya kugera ku myaka 8-10 yararasazwe yararbanzwe yaraterekerewe nuba ngo bafite ukuntu hafi reka ngo ijambo hafi ya bose bajyanwa muri ibyo bigirwa mana mu buryo bumwe cyangwa ubundi
Paulo yageze kubwira abanyakore ngo nimba mwarajyanwaga mu bigirwa mana uburyo mwaba mwarajyanwaga mu bwose hari uwo bajyana bagiye kumurogesha hari ugenda agiye kwikagiza hari ugenda agiye kwikagyuza baramuroze akajya kwivurizayo none hari nugenda iwabo babigira akabijyanwamo kubera ko ari iby'imiryango none urumva aba bantu nuzi ukambwira ngo haranditswe ngo ubutatu butagatifu mata itanu zumirwa hari ibintu birara bimujwibura ubu hari umuntu wambwiye ngo tumusengere yarafite umwana amuvuza amafaranga yenda kubashiraho amaze kubashiraho none baba demoni babishyira ku indi revu babijyana ku rundi rwego ubu ngubu izo nyabingi ziramufata zikamanika mu gisenge hari n'umuntu ugeze kumbwira ngo we ntago ajya yemera amahembe none se umuntu wamubona anagana ku gisenge nta kintu kimufasha ugahakana yuko amashitani abaho none se abantu bantu rero barimo abantu banaganikwa n'amagini n'amashitani n'abatwezi n'ibitega n'amahembe n'ibyo tutazi nashwe kure zose zikabamanika mu bisenge zikabaciraho imyenda hari ya Kicukiro BTN yagiyeyo umukozi yarinjiraga mu nzu igahitisha yasoka hanze bikaba amahoro yakinjira mu yindi nzigashya ibyo bintu bimeze nk'ibyo witwa Bishop Tumuciye James ari akabare yambwiye ngo hari umuntu waje ngamusengere yanga kwinjira mu nzu ye undi ati kutinjira ndagusengera hano muri salo ati konka Bishop kanka yinjira enju nica kufata muri nginzira afatwa n'umuriro irafatwa n'umuriro se byagenze bite ati undi atinjira undi atoya ati nzesha tumaze kujyamo zirahiye undi ati mu izina rya Yesu yinjire musi yanjye arinjira yo ntiyashye aramusengera umuntu wa muzima aba bantu binjira mu nzu zigashya bamanikwa mu bisenge uje nta gitangaza ufite data mansion ko tuvuga mu gifaransa wamubwire irihe jambo rinde wamubwire yavuga butumwe rinde urakoze nyine urakoze pastor apostle akubwi ikibazo ko wamaze kumusengera ko wamaze kumusengera bikamuvamo ageze mu rusengero uzakomeza umubwire ibitangaza n'ubuhanuzi kandi yamaze kubahoka aho rero abakeneye inyigisho urakoze cyane shuti bakunze mudukurikiye kuri Kwizera Yesu TV twatumiye apostle Mutabazi ni inararibonye n'umuhanga yarabyize kuba afite masters nibyo ni gice kimwe cyiza gikenewe kandi cyangombwa ariko afitemo n'impano ndetse n'ubunararibonye aratubwira byinshi nawe akitangaho urugero nawe ati abantu benshi rwose nanjye ndatangaye kubavuze ngo aho yageze agasenga abantu yamanika ikiganza abantu bakagwa hasi ntago nanjye bimumuziho ufite ibitekerezo rwose by'ubumana birimo nibyanalize rusange niza politique donc politique imitegekere n'imiyobozi kuko n'imiyoborere kubera ko ibintu byose ni politique leadership consultant umushakashatsi kubyobozi n'imiyoborere nene nabyo ndabikora cyane kubera ko ibintu byose tuba dukora abari politique n'uko abantu benshi batabizi no gusangira burya ni politique sociale gusangira abantu batoya bavugira ngo politique harahigarukira ariko ubuzima bwose ni politique urabizi wowe kwa mutumi ari kutubwira ibintu bikomeye na ubwo ati nange ubwange nageze mbaraga numva kwigisha ngiye kubihuza nuko ngiye gukoreshwa n'Imana ibitangaza servopre abantu benshi benshi baragenda bagaragaza ko inyigisho ziba bizeze ibitangaza zisa n'ibiziba ziba zibajugunya za donc zibizeze ibintu batabona ntago babigera ku bitangaza nuko uvuga ngo harimo ibintu byafatwa nk'ubwesko none ibyo bitangaza bikavugirwa mu guhanura benshi bakayifata nk'ubwesikuro cyangwa se ibintu bimeze nk'ubutubuzi ibintu bimeze nko gutuburira abantu icyo bintu babihuza gute kandi nawe unyemeza ngo muri za Kenya n'ahandi ngo ntabwo wakora ibintu utabanje kuzana ibitangaza no guhanura kandi abandi badeklara reka tugoreke nk'umuho mu Rwanda aho bavuze ko hari na za dayimoni zigira za danje zikaze kurusha izaho handi zitwedeka zigira ukuntu abantu bafite ibibazo bikomeye nkawe apostle inararibonye warabyita urumvugera muri ubu bihugu bitandukanye nanga akora analize nyinshi aba bantu bafite ibibazo bishingiye ko babeshwe cyangwa baturiwe ubutubuzi bugashingira kubuhanurira kandi ubwo buhanuzi bukabizeza ibitangaza batarageraho bafite ibibazo ku buryo ubona badafitiye icyizere ubuhanuzi afite n'Imana bashyira imbere urababwira iki nimba yaratubure n'umuhanuzi wa mbere najye gushaka wa kabiri okay nahitemo avuga ko adakeneye umuhanuzi nahitemo nimba abadayimoni bamanitse umwana we mu ipoto avuga ko adakeneye umunyamasengesho wa deliverance ariko nimba abona bakeneye ajye ku wa mbere
na Yesu yabwiye abana babo nimujye ku musozi wa mbere bikanga muzajye kwa kabiri nibyanga mujye kwa gatatu nimujye muzajya kurangiza imisozi yose araho byakundiye rero kuri umwe nanjye se sinaguye ko nanjye bajye abantuburira uwa mbere abantuburi wa kabiri nkumva akubisemo neza bityo rero ni gute umuntu yagutuburira abahanuzi ari benshi nufata abahanuzi 10 cyangwa batanu bagahanura ikintu kimwe umwe musanze kajyanjyari undi musanze kajyanjyari ko nibyumba ntaga abantu b'ikigari muhaze undi bo musanze gasyata undi musanze maramaza undi musanze kanyarira bose bakavuga ikintu kimwe nawe ndukibonera inzozi z'icyo kintu zikomozaho ubuhanuzi uzavuga ngo nubwo kuri mu byukuri ntago kuba hari umuntu wagutuburiye bivuze ngo abahanuzi bose nibagende bicwe abahanuzi bose nibacecekeshwe kubera ko no kujya cya Musa abantu baratuburirwaga kugeza aho Musa bamubajije baramubaza ngo tuzizera gute ubuhanuzi arababwira ngo ubuhanuzi bujye bwemerwa ruko busohoye kandi nje nshaka ku verify ubuhanuzi hari hantu nka Musa nakumwe abantu batujijishije iyo mba mpari abari bari ntabyo bamubajije ariko hari ikintu namusobanuramo nk'umwigisha iyo umuntu aje agakora Imana y'uburondozi buri yabagize ngo uburondozi wawe ubeshyeramo umuntu akakubwira nk'ibintu byakoreye ufite imyaka 5 kandi ubizi ko aho wavukiye nta nahazi ahubwo ati uvuka ku myaka 5 yagenze uko wari ufite umuko wawe gutya na gutya ibintu byo umuntu wamwaye makuru ibyo nabyo bajya bikora ako kana ari nkabitse karibanga rya kazi cyangwa makuru cyari banga rya kazi nari nkabitse bagita swap umuntu akagwaga akaza avuye icyangugo zamuhewe ariko umuntu akaza kama akaza guhanura wa kabuga ariko kandi amakuru afite yarahawe n'uwabumbogo akaza afite link ya makuru nabo ziko bibaho ariko icyo nshaka kubwira ari n'igiho n'igiho umuntu akurondora ikintu tigeze ubwira n'umuntu akakurondora ikintu uzi neza ko nta n'umuntu wakibwiye wakibitswa kigira cyawe hari nk'umugabo yaraje afata umukandara ukuramo hari ya kimisagara hari umupasteri wambaye n'agakor pastorali waje guhanurira umudamu we muri salo arangije yari afite umutuku wo ku rutugu aravuga ati ndagukubita ati nimba dusigaye tuva mu ngo zacu mukaza kuzicaramo ngo mwigeze za mapasteri undaravuga ati mana nutandengera baransi bagura umutuku ku rutugu ubwo ni ikirokoroko ni hano rwose ejo si ryararemereye hari hirindi bara umva ku rutugu ari aremereye hano noneho barongera ibirokoroko aravuga ati ndagutsi bagura ati byo bintu mwigize abatekamitwe yaramufashe mu nzi wari rwandura yaramusanze muri sari wa ari kubwira umudamu nyine ubuhanuzi cyase kusengana n'umudamu we muri salo nta kintu bibakoraga ariko undi we yarabirwanyaga nabyanga avuga ati ubwo musanzu wanje ndagutsibagura ndabwira imana ati nutandengera baransibura ati nezi uyu mugabo ari mu bigangara aranduta ndi mu rugiwe arakomeye aranansibagura hamagara na panda gari njyane imana namubwira ati dore kira gukura n'umudamu we ntabize hari umudamu bajya baryamana baryaga baryamana n'uwo mugabo kandi uwo mudamu arwaye sida ariko ntarayimwanduza kandi babyaranye umwana mbere yuko iyo sida irwara uwo mwana afite imyaka 15 ajya mwohereza minerivare Uganda ayo makuru nuyamuha arakure ku rucere mu muryango utaha amahoro arangije umugabo aho ngatire wa mugabo mbere yuko nkubita ihangane mbanze ngira icyo nkubwira ati agaca kanaka ko muri Uganda urakaze ati hari umwana w'imyaka 15 hazi wiga ku ishuri ryitwa gutya ecole secondaire ya hana secondary school ya hanaha mugabo yumvishe amakuru katana yabwiye umudamu nta nundu yazi no mu nshuti ye nta uyazi ahita mbwira ati rero Imana ikumbwira ngo mudamu tumuheza ari kimana ishaka ko tuganiraho ubundi nose ko ndi wawe nimba uri umubita urankubita niba ukunsibura nyine arangije ambwira ati rero ya mudamu afite sida ariko we ntayifite ati uzakora uburyo mwapimwa rwose test rapide n'utundi tuntu dutandukanye ati cyo zasanga ari ukuri undarambwira ati umudamu mumenye undarambwira ati ni inzobe hano afite umwotso gutya na gutya muherutse kujya muri hoteli yitwa gutya na gutya na gutya yaje i Kigali arangije asubirayo umuha n'amafaranga ya minerivari ye umwana umugabo arambara hasi arambwira ati umuntu w'Imana akora no mu mufuka aramuhereza yamuhaye iki yamuhereze nyine mvirope ituro ry'umuhanuzi ryo ntego ari ituro oye ntego ni ituro ry'umuhanuzi urakoze cyane uko bari gita kose ko ni ituro ry'umuhanuzi ariko cyo nshatse kugana iki none so ubu uyu mugabo ntiyari ntiyari bifashe nk'umbweskoro none si byo yabwiriwe hano n'ibyamweretse ko uyu muntu atari umweskoro umweskoro saragenda akamenya nibera Uganda utabwiye n'undi muntu none ho rero munsi ubwo yavugaga ngo ubuhanuzi buzemerwa ruko rubusohoye bivuze iki
biravuze ngo nuza ukarondora ikintu cyahashize hasanga nicyo tuvanye iyo parametre ko ashobora kuba wabibwiwe ariko reka tubaye kutabibwiwe urondoye ikintu nsanze nicyo yego biravuze ngo nibindi bintu giye kumpanurira mbasha kwemera ko arukuri aho rero niho abantu bahita baca muri iyo breshe bakaguhimbira uburondozi butari bwo kandi ibyo na Paul yarabivuze asa nubwira itorero uburyo rishobora kwemera umuhanuzi ko arukuri avuga ngo iki mu rwanda rw'abikorera babwira ngo ese umuntu utizera wo hanze ukiri umwana mu gakize aje agasanga mwese muhanura ntiyajya mwarasaze muvuga indimi yajya mwarasaze ariko ngo nasanga mwese muhanura ngo abantu bose baraho bafite iyo mpano ngo bakavuga ibyaha bye byo mu buto bwe ngo azemera ko Imana iri hagati muri mwahimbaza Imana mu magambo makeya ubuhanuzi n'ibitangaza ni imwe mu ntwari ubwami bw'Imana bukoresha yo gufata umuntu wapingaga ko Imana iriho cyangwa se wa muntu wumvaga akantu kose gakomye akajya mu bapfumu no mu barozi akajya mu banyi nyamata akajya mu hano za kinyinya ngo babayo hakitsurikayo byakanga wagiye hari nabajije se ko mwubona n'imyotsi ejo mu gitondo nejo na myisi 10 irimo amaze ko mwubona n'imyotsi umuntu ugezweho nkawe nkanje oya nabonaga agezweho yari umuntu ugezweho baba damu ubona ari kiduhagire afite inzo bijya kuba igihondo ubone ko rwose arasobanutse kunkubona ni myotso wa muntu we bishoboka bite kandi nzi kusenga wese ubundi baye gushyiriyeho ati nagiye kibungo biranga njya kigikongoro ntabwo nzi ko gikongoro yatambutse kihubu kibungo ariko urumva uyu muntu yarambwiye ati banjyanye ndi umupfu gupfa wa muntu uri nko muri koma uyu muntu uri muri koma natabona umukozi w'Imana wa mupfurika imyotso yo mu mwuka wera wa mupfurika imyotso yo muri meniance za vekire sha arajya kuri bandi bari mu kate n'inzembe ibyo byo nta kuko nta yindi choice afite it's a matter of death and life ntagari araza mu rusengero akagira ngo wenda birakunda yaza bwa mbere akora ntibikunze yaza wa kabiri mukavuga ibyo muri Matayo yaza wa gatatu mukavuga ibyo muri Yesaya uyu muntu araza kumera nk'atakumva muri aya materaniro nabwije muri Kenya amaterano amwe mbona baranyumva ndi kwigisha ariko iteraniro ryo kwirirwamo kuko abantu babaje ari benshi ko umukozi w'Imana waho ni umukozi w'Imana ukomeye w'umuhanuzi ni umukozi w'Imana bamwita Apostle Musiri abantu benshi baranamuzi mu Rwanda uwo mukozi w'Imana reba umuntu ufite nk'hano makamyo atwara amavuta nka 40 kandi ari n'umuprofete urumva ko ari umuntu Imana barazamuye n'ibindi bikomeye no kuza kudufata ku kibuga yaje kudufata na V8 umushoferi utwaye afite n'icyombo nuba ngo protocole yiwe ibiri serious black V8 agafata imodoka eshatu ukajyamo hagati imodoka zikajya inyuma Kenya rero ziba zigenda ho 150 none ukabona korteje bakira umukozi w'Imana wishakiye Kigali nayo wabona unashatse kuyigira leta bayaguhamagara rwose uko nkeka no gukeka ariko ntago wabisobanura iyo korteje uburyo uri kwiha umuntu w'umusivile noneho kuko abo bantu bari baje kureba umukozi w'Imana kandi akoreshwa ibitangaza ndetse akabohora abantu deliverance niyo mpano azwimo cyane ni wo muhamagara akoreramo cyane ikintu cyabaye umwuka w'Imana yampinduriye ya gahunda bya niba ngo Imana ahinduye ibyo nateguye anyobora noneho gukorera mu mwuka wa deliverance ntangiye gusenga waruzi ko nani nabwirira ubundi urabwiriza ugasoza ubwira abantu bature ko hari aho batura nk'inshuro 12 mu iteraniro rimwe noneho ndabwiriza mvuze abantu baze bature bandeba nkaho ntarindi naho ngaho mu byukuri tuzi neza ko amafaranga akeneye murimo w'Imana ibyo twakigira byose turwanya amaturo nimba urusengero rwishyurwa rukodeshwa abakozi bahakora ari 120 kandi ari abashoferi barahembwa n'ibiki n'ibiki ava muri aya maturo noneho sinzi ukuntu nahamagaye umuntu umwe ndabango hari umuntu ndi kumva afite ikibazo hano mu kuboko iri gufwa ryahangaha kuri presizo mahano nimba ari hano ntuze ni hano ku kuboko kwa hano kw'ibumoso uwo muntu naze hano n'ubu ngubu kure kumurya umukobwa ahita ahaguruka araza bose mbona noneho nibwo bagiye batira attention hariho mageze kuko urumva umuntu aje afite ibimutwika muri bundi afite ibimujwigira amatwi wuri kuvuga ngo haranditswe ngo nukore ngo muri teoloji baratwigisha ngo ntago ari bubyumve birasa ubanze ukubite iki kibazo kimwirukankana noneho izanyigisho noneho uzimuhe neza sasa narambuye ikiganza gutya
muri santimetero 50 sinje sinana nakwegereza santimetero 10 nanje ndaza muri sengesho ndasenga aba protocole baje babatangiye kubona tangiye kwizunguza baraje baramufasha yikaraze hasi nk'iminota 10 nje waruzi ko nasoje nongera indi minota 20 bantu baruka ibintu bikaraga hasi menshe zipuka ibintu byose ndangije barabohoka basiga amavuta ndavuga nti muze mutanga ituro urusengero rwose rutenda umuntu ndicyarimo okay uretse ko nawo habarimo kwigishwa nabi kumva kuratura kobera ko badimbuye umuntu hasi mu byukuri ntago bagasobanuke neza ariko none icyo ndi buvuge ni kivuga ngo inyigisho z'ubuhanuzi n'ibitangaza ahantu habaye guterekera nibicano by'abadayimoni it's a must nta yandi mahita mahari zidahari nta nitorori hari uzatunga idini ry'abantu baraho gusa baza bakatendinga ariko ntago uzabakura kuko urumva satani yarabafasha bisaba kubakuza y'amaboko kandi inyigisho ntacyo zibikoraho kandi inyigisho ntago aho zihakora zikora handi zikora iyo bamaze kubohoka ahubwo ko biravuga ngo ntiwafata umuntu w'umunyamaboko afite ubutunzi ngo ubutware utabanze kumuhambira rero iyo turi hariya muri kirya kirere nuba ngo dutera ubwami bwa satani tukamwambura ibyo yafashe mu isi y'umwuka abo yafashe imiryango yaziritse abo wateza amakanseri abateza ibyo bintu bitandukanye hariho tuze gusenga umuntu yari umusaza aryama mu bintu by'ibihuru bimuhano humucanga numucanga urukandagira mucanga kamanuka inkweto zikarengerwa aho ngaho uhambere nagiye muri Kenya turasengaza yikaraga gutya yikaraga mu nahingutse materaniro arangije baramusengera ku munsi wa mbere ku munsi wa kabiri murambika ikiganza ku bitugu gutya umwuka ari kumwe amusengera nkimurambika ikiganza itagwa hasi avuze induru bitangira kumusohokamo ndangije mpamagara abahanuzi bari hirya muze mufasha uyu muntu kubera ko nje iyo ndi mu mavuta yo kwigisha simba nshaka kujya mu bintu bya deliverance mashaka uyu ngo nkore mu kwigisha n'abandi bakoreye muri izo mpano zindi none tube equilibre abantu bataza kugira ngo mutabazi niwe kamara ni ubikora byose so mu byukuri ahubwo ikibazo ni kuki bamara gusengera abantu babohotse ntibabigisha inyigisho none z'abantu bamaze kubohoka ahubwo muri mashya ikibazo urabona ko Yesu yasohoragamo abadayimoni ba Mariya nabandi batandukanye nabandi bagore batandukanye akabakuramo daimon abo bantu bakakubwira ngo nyuma bakajya bagenda bamukurikira agiye hose bumve inyigisho ze ntago yahoraga ari kuba deliver kibazo cy'ubu nuko usaba umuntu bamuderivera buri munsi ariko apostle ibyo bintu wakoreye muri Kenya mu Rwanda ntago urabikora nabyo gushyira ikiganza mu santimetero nubwo bavuze ngo Rwanda gusenga umuntu akagwa hasi byaba byarabaye ryarira byabayeho nka rimwe ryonyine cyangwa kabiri byagiye biba kuri barugagi na ba Bosco muri bet da muri a muri Patmos akabarugaje muri reka ngwe nk'urugero rumwe hari umugabo w'inshuti yanjye Prophet Pierre yagiye ahantu sanga umuntu baba bamuteje ibisazi abarakubise daimon rakubise daimon umuntu ajya hasi aramuzinga ati aramufata rukuntu daimon muhangana na physical imbaraga za physical zikaza mu daimon anakiz umuntu kabona abayabaye kumusazi mu nzu kubeti nebe zose agira gute none ari ukuntu umudamu nigeze kubona ndavuga nti cyoze nawe ndwanya ya Yesu ari ukuntu afunga umuntu umudamu aba yambaye wenda nk'igitenge agafunga amaguru hano mu mavi gutya ahano hasa akayatandukanye akamushyiramo hagati ubundi akamusengera kuko hano ntago urabanga ndakoresha umwuka gusa ikintu ugomba gucunga ari umuntu ujya gusengera afite abadayimoni utacunga neza akagukubita akagukubita ku ubwo icyo gihe abadayimoni baba bari hafi bakamufata none ukamusengera ariko yacubye none nihuse uyu mugabo yaragiye akubita daimon umuntu abamuzima arangije kuba muzima araza atuganiriza turi kumwe n'umugabo ukomeye w'umuyobozi ariko w'umupasteri wize umudoktere docteur full docteur ndaraza gutanga ati nkubise daimon narinyishe ati ndabikoze ati daimon iraza ati bimuvugiramo ndaranje amubaza ati hari video wafashe ndati sibyo ufite smartphone na video wafashe ubwo sibyo bintu kwari kuzabishyira kuri YouTube si yose kabireba bakaza bakagushaka ukabahesha umugisha ubu ngubu ibyo bintu ayo magambo mbwe wayajyana hari so urabona kabahesha umugisha nabo wari uri kutubwira yego ituro ryo ni ngombwa ariko ko muri vuga nkaho ari icyaha abakozi b'Imana bakoze oya bibiliya yemera ko abakozi b'Imana bakemerwa kuri vugaho kandi byanditse muri vugaho mumeze nkaho ari kuninura cyabagenu ndio witekerereje nakorebaga ndakeye wandebaga zicyo ariko ituro ryo ni ngombwa ituro ni ngombwa ahubwo mu Rwanda uretse no kuba mu Rwanda hari abantu abafite impano z'Imana z'ubuhanuzi n'ibitangaza
bakeneye kwiga uburyo zikoreshwa. Donc ibintu bya deliverance bakeneye koreshwa seminar pe bake cyane cyane na ba recommande uwo mugaba poso musire bazamutumira muri make abakozi abakorere seminar ngaza n'ubuhanuzi bakeneye bakeneye seminar y'abantu babikora ku rwego mpuzamahanga bazi uko bikorwa. Uwo mugaba bafite nk'ibitabo 30 yanditse kuri deliverance gusa ibiki ibitabo 30 yanditse ku bintu bya deliverance. Urumva ko ibintu afite biri sound doctrine birimbitse n'ibintu bifatika. Noneho rero nibamara gukora uwo murimo neza bige no kuvuga ituro neza barivuge neza ariko kandi bari habwe neza kuko ntago umusozi wa gihanuzi na deliverance ntago wakoreraho utabwira abantu ituro ubwira abantu ngo muze ngo nta kibazo ngo nibibazamo mubikore cyangwa se nibitabazamo mutabikora. Mwigisha uko bibiliya oya ibyo mwabyigishwe n'amadini manini ababeshya kandi sinshaka kwataka amadini manini ni nge twa cyangwa babyigishije I'm not included kuko uvuze ngo ahabwa abashumba nangize ngo icyo kinyuma cyaragufasha oya ngende umunyamakuru bibiliya umva biri kunivuga umva ikintu biri ivuga bibiliya ivuga ngo ntihakagire umuntu uza mu nzu yanjye imbokoboko ntaga Imana ari ivuze ngo abantu bakaze mu nzu nk'inzu ikibandari gihe bandahore igisare hagari nimbuza nyamafaranga cyangwa se batanga n'amaturo y'amafuni ibindi bintu ntago byaribwaga n'izo nzu ahubwo ni umukozi w'Imana uhagaze muri iyo nzu. Yesu yigeze kuvuga ngo bavuze ngo ntimukarahire urusengero ngo ariko urahiye Imana ntaje ngo rero ngo urahiye Imana urusengero abarahiye n'Imana irubamo. None aha ndavuga iki Imana ni nkaho yarivuze ngo ntihakagire umuntu uza kureba abakozi banye mbokoboko kugira ngo abantu bumve ubwo ninje no numukwigisha hariya ntago Imana yavuga kuza mu nzu yayo nko mu rusengero urusengero ahubwo yavuze ngo nusanga umukozi w'Imana akabusunzu ntugende mbokoboko numusanga gobyore ntugende mbokoboko numusanga usuka abantu bafata karava bakajya kanyarira bagashyiramo karibira y'ibihumbi 20 barangiza bakaza no kujya kuri restaurant bavuye ku musozi bakiyakira bagakoresha ibihumbi 40 n'aba mama bane bahamagaye umuhanuzi utuye Kicukiro tega kamoto turakishyura bagira nyabugogo bakamukubita gitatu ngo natahe ahubwo byari kuba byiza mufashe ya 40 mwasohoye cyangwa 50 mukayamuhereza muri envelope mugasengera muri salo y'iwanyu ariko mugasenga mwamuhaye ituro riribuze kugira gute kwishyura inzabamo umudamu akabona igitenge umwana akajya ku ishuri kubera yuko Paulo yavuze mu rw'abikorino igice cya rwa mbere igice cya 14 ngo na Yesu Kristo yasize ategetse ngo ababwirize ubutumwa bajye atungwa nabwo umuhanuzi atungwe no guhanura kwe umwigisha atungwe no kwigisha kwe urumva ko nategeye indege kubera kwigisha n'ahandi hose ngenda mbibona kuko kwigisha umuntu wese ukora uyu murimo akawukora neza akawukora bigahesha abantu umugisha yarakwiye gutungwa nabyo ntago abantu bari kwiye kuvuga ngo umukozi w'Imana ashanga afite amavuta ngo nuko afite ishati yacitse icya kabiri nta mukozi w'Imana w'umushumba cyane cyane aba barahawe iyerekwa iyerekubwo n'uvanga Imana yaguhamagaye kubwira ngo tangize uyu murimo urawutangiza abantu barawuyoboka ntago yakabaye afite imodoka iciriritse ugereranyije n'imodoka 50 za mbere nziza ziri ku rusengero biravuze ngo nimba abakristo ba mbere bafite imodoka nziza ari imodoka zagaza agaciro ka 30 abakristo 20 30 cyangwa se 50 bitewe no ku rusengero rungana biravuze ngo imwe muri izo nziza igomba kuba ari umushumba ibyo nakwereka umurongo wabyo na amategeko y'iminyago aho Mose yababwiye ngo nimuva ku rugamba iminyago muzazana the law of spoils ngo kimwe cya 50 cyayo kizaba ari cyareya za rumutambye bivuze iki biravuze ngo iyo sengeye diru ya 500 000 satana ashaka kuyinyaga diru neze twa yita abacuruzi diru umuntu ari muri diru zarabije arambwate arakadiru ndimo ariko ndabona satana ashaka kumbuza umugati cyangwa gakope arakuno kita ngo nagaku ngo nakoza gakungu ka 5 million agaku rero iyo rusengera ngo gaku hari ahantu satana yashatse guteramo akantu kibanga miliyoni 500 kugabanya inshuro 50 50 kimwe cya 50 kiminyago biravuze ngo ni miliyoni 10 miliyoni 10 zitabuzeho ni note 1000 ziri kuri sheke isinye neza byaba byiza ikabiri nimba ari authentifié nimba ari certifié yarakwiye kwizanira uyu mukozi w'Imana musengeye wivuga ngo kujyana ku rusengero iyo ni imitwe ngera byumvanya abantu benshi umuntu namusengeye akiri indwara ikomeye arangije arambwira ati nabuze abantu benshi baransengeraga ntisinkire ndi muri office nishyura 300 byanjye mfite secrétaire nishyura amafaranga mfite kontabure nishyura amafaranga hari na prophète nawe kandi yarishyurwaga nge kuko nawe nyankorana n'umuntu udahembwa ntago nabikora nge nambwiraga nuza hano kuri office ugomba kumenya ko ugomba kuba mu nzu nziza irimo amakaro
umukozi w'Imana uhanura bigasohora gasengera kanseri gashirira aba mu nzu ntiwamenya nimbe bamosima cyangwa se ari igitaka ngo tubimenye wagira ngo ni umupfumu kuko yabaye abapfumu ari bo bambara ibintu dukeneye kubona abahanuza mu nzu za twasamira nimba atarubakije apostle bituye kandi muri iyi mpano ikindi ntawe yabeshye atanagiye muri izo zo guswapanga ko gakubeshye ngiravuze ngo yampereza kubera ko twigishijwe neza uyu muntu rero yarambwiye ngo njyewe nubwo nsengiye ngakira ngari kiturunza ryana muri Catholic niho nsengera ngo niko batwigishije ntibarakubeshye none se kuki batakugishije kwiri ngwara na sengera ari bo bagomba kwisengera gakiri wawe none se bakubwiye uko iyo ujyanye ituro hariya nshobora kugenda nkateramo nkabwa ngo nange mumereza kangwa kabana banje mu byukuri ibyo bintu ukuntu babikwigishije si byiza ariko nti ntacyo tutarwanya n'inyigisho ziwanyu ntago naje gusenya inyigisho ziwanyu uzajyane yituro na hano hazana irindi ibyo se nabyo bazabirwanya ibyo ngibyo arabikora tubana amahoro kuko aho ngaho nkubwiza ukuri oya arakoze apostle tugeze ku musozo w'ikiganiro cy'inyigisho z'ubuhanuzi inyigisho zishingiye ku bitangaza ndetse n'ubuhanuzi imbaraga za shitani zazinze abantu zatsikamiye abantu hagomba no kuboneka impano z'ubuhanuzi n'ibitangaza cyangwa se deliverance kuko dukunda kubihuza tukabishyira ahantu hamwe deliverance hari cyo twita prophecy healing and deliverance ubuhanuzi gukira indwara no kubohoka ibyo bintu bitatu ahantu habaye zanyabingi no guterekera no kurasaga no kugira gute nuko ndi umwigisha sinshobora kurwanya ko izo mpano zihaba cyokoze nk'abangwa izo mpano zimaze gukorera abantu bakeneye guhura n'umwigisha bakeneye guhura n'inyigisho bakeneye no guhura no na wa muntu ufite umwuka wo guhugura ibyo byose bigakorwa ariko nidushaka gufata umuntu uri muri izo nyabingi na karande n'ibindi n'ibitega tugata tumukubita inyigisho uyu muntu nibimanika mu gisenge azajya kureba umupfumu kuko akeneye ubutabazi mu buryo buri pratiko ntago ari buryame ngo yirengagize ababikora babitekinika abatekinikano ibitekinikano wawundi abafarisayo birirwaga bigisha bakibagirwa kuko afite ikibazo cy'ubuhumyi Yesu yamukora akaba muzima yarangiza umwigishwa we bakaza bati uwo muntu ni umunyabyati ngicyo nzi nuko mwari mwananewe kunkiza none wakaba yankijije nimba ari umukiranutsi cyangwa umunyabyaha ibyo nimwe bireba icyo nzi cyo nuko ariwe wankijije nuba ngo hariya umufarisayo abatakaje umushirika cyangwa se umufollower cyangwa se member muri church kurabyita agiye kwa Yesu rero niyo mpamvu turabikeneye gusa dukeneye balance dukeneye ko itorero ritabyubakiraho byonyine ubwabyo ahubwo rikagira n'izindi nyigisho kandi byose bigakorwa ku rugero rushyitse urakoze cyane abatuburiwe kubera izi nyigisho z'ubuhanuzi ndetse n'izibitangaza bagatuburirwa rwose ku buryo byabebereye ibikomere n'ababikoze batuburira abantu uburyo batumye imbaraga z'ubuhanuzi n'iz'umwuka wera bisa n'ibiciwe amazi kubera ko ababikoze batuburiye abaturage cyangwa abayobozi cyangwa abantu urabahizihe inama kugira ngo dusoze ikiganiro apostle Mutabazi icyambere wo batuburiye ntaturi yatanze cyangwa se yatuye ituro ry'amafuti cyangwa ry'amanjwe uwo ngo ntacyo ndamubwira kubera ko nawe yatubuye ni kimwe kuri kimwe ibyo wabibye nibyo wasaruye ariko noneho tujye tubwizanya ukuri njye umuntu yaraje arambwira kuko njye umuntu yaraje arambwira ngo ni musengere atari ko ikintu cyo kunsengeraho ni kanseri ariko nagiye Lagos njya kureba TB Joshua muri synagogue of our church mvayo tutabonanye mvayo ntakize ndangije ndambwira nti mu Baheburayo 14 haravuga amubarewe 14 haravuga ngo umutambyi najya gukora deliverance ngazasoke mu mudugudu asanga umubembe hanze yawo ngamwitegereza ngo nabona yamukize icyagoke ngamutuma ituro ngo rezaba ari numwe ebyiri nzima zitazira nifu n'ibindi none nanjye ndamugani rero turabanza dusenge mwitegereza ndebe ko nagukize icyago cyawe nindangiza ngutuma ituro turasenze amakuru Imana yarankubise uretse ko ari nuwe yatwimye ari umama w'igikonda yaratwarasenze amakuru yatwima aragaruka bwa kabiri yatwima kandi yashaka guduha ituro rya korora kupe ino y'agatuku ka korora kupe gaciye miliyoni zingahe kagura nka zirindwe yashaka kwa iryo turo kandi nari nanakenye mwari kuri rya oya yanashatse kuri duha ku mbaraga ndamwani rero nje nkunda ukuri umuntu yanyita umwesikoro ariko nje hanze ko mutima wanje ntariwe nta confirmation y'Imana ko twakiza abana bawe bari abana babiri Imana duhaye icyakora yayiduhaye ni ukuri ikora ntago wayisubizayo kandi tunasenze ntibakira ariko byibuze yaraduhaye confirmation
twakomeza tugahanyanyaza naba nzi ko mu mutima wanjye conscience yanjye iri tranquille uyu muntu aramubwendera ko Imana impaye confirmation shaka ituro ati ndagushakira nk'ibihumbi ijana ejo nzabyohereza ndavuga nti ndakurahira uwiteka nkorera wagiye rwose watanze amafaranga angahe ati miliyoni 3 z'amanyarwanda ibihumbi 3 by'idolari wavuye udakize aha uje kwa mutabazi kubera ko nyine hari wari wagiye batunzi n'umutumisha utunzi indege n'umutumisha ufite urusengero rwa za miliyari 10 miliyoni 3 ntacyo byagutwaye kuzijyana utaranakize none hano nge nkwaye confirmation numvishe nakwitegereje mbona ko nango kize cyago cyawe nubwo miliyoni 3 niziburaho n'urumiya ntago ndagusengera icyo kuzunsabe nimero zandi batumisha bagusengera bahijana ndaziguha maheryo jana ariko rwose ndakubwiza ukuri nge niyemeje kubwira abantu kuri tugasenga ibintu tubikuye muri bibiliya tukabikora uko bibiliya ibitegeka ntunyigireho indyarya ko nange nakwigireho indyamiriza mu magambo makeya nimba dushaka gukoma urushyo dukomene ingasire uwabeshwa atatanze ituro biramureba mwese muri abesikoro kimwe tugaruke rero icya kabiri ashobora no kukubwira ukuri kuko utamuhaye ituro bya bintu Imana ikabifunga byanditse muri Yeremiya ngo nshobora kubabwira ibintu byiza mwakora nabi nkabihinduramo ibibi bivuze iki Imana nansobanurira irambwira ngo nta nubwo umuhanuzi yaguhanurira ibintu amezi arenze atatu byose bisohora utaramuhereza ituro ngo azongere kuguhanurira bisohore ahubwo ushobora kumuvaho ukajya ku wundi mushya uko umuntu akwiyashanga kana akajya nsengera ngo bigacamo ariko ngo muri ino minsi sinzi nyine wamuriye amezi atatu hari rusengero nagiyemo ndabwiriza amaturo y'ikuba inshuro 11 bava ku 140 bajya kuri 400 ya buri cyumweru bava ku 100 by'ukwezi bajya ku miliyoni 1,200 amezi atandatu batarafata sheke ngo bayisinye ubwo hari maze guturwa miliyoni 7,200 amaturo asubira ku 25 nimba dushaka kwigira abanyamwuka ni aho nihehe aho nihe ni karuruma ariko sindababwira hari kuri hedine nago ndarivuga ariko ni karuruma tubwire kugira ngo bumve kubyo byabaye ho pastor barabizi nabo ko bamamagaye se bakambwira ko byabaye muri hedini oya ntagaraye madini manini naya mato y'amacaca macaca urakoze apostle bona ne icyo giye mbivuga batu byahise bituma bubaka urusengero rwiza runini kubera ko byabigize ariko aho nshatse kwerekana ngo nimba dushatse kuvuga ngo tugire inama ni tuyigire biciye muri bibiliya no kuri kwa bibiliya kandi ukomeye urusyo ukomane ngasi eh rero nimba waragiye ukareba umuhanuzi akaburara yaguhanuriye nubundi nimba bitanasohoye mwese muri abesikoro muri ababeshyi kimwe mwese ndabinjiraho ahubwo nimba waragiye ukareba umukozi w'Imana wenda titanga ituro ry'ibihumbi 200 ukaritanga hari nabakunda kubirwanya ngo kuki bababwira umubare nuko mwarigishwe nabi n'ese ungiye wose namubwiye 3 ntiyabohotse se ariko umubare nibyo byiza ngo ubundi nakabaye nkwigisha ukajya wibwiriza ariko iyo uje utarigishwe kandi afite umwanya wo kwigisha ko singushumbye nkubu hari abakristo mfite ntajya mbwira ituro yaba iryo rya deliverance yaba iryo ubuhanuzi yaba iki hari uwo mfite iyo abonye setisa anyohereza ibice 40 kuri momo bitarengaho narimo yabona wisa nkabona mukanya nonyonyeje 80 mukanya nkabona bereje 300 ubwo noneho abonye iki ngize gutya nkubise gutya amashanyarazi amfata muri kuboko amashanyarazi byanyabyo sinzi umwuka ubizanye ngize gutya aramfashe mpita nkumpagarika kuvuga ubwo impamvu yabyo ndaza kubimenya nenya yariko ninyize umwana ari hota tansiri kwacu noneho uyu muntu yigeze kunyereza cya 10 cy'300 ndamwatura umugisha ndangije ndamubwira nti reka mbe nkuretse ndi kugana n'abahanuzi ati ubwo uri kumwe n'abahanuzi atari ikibazo maranye iminsi we ati babwire banza muri risengesho rya gihanuzi turarizamura Imana imuvugaho ayatohereza ibindi 70 ngiryo n'ituro ry'umuhanuzi wazi gutandukanya cya 10 akagitandukanya n'ituro ry'umuhanuzi uyu muntu rero sinirwa mubwira kuko nzi kabizi urakoze cyane ariko nimura n'utabizi nzamubwira muri make ni we rero ni nkuko yenda umuntu ubizi umukristo mukuru yasambanye si ngombwa ujye kumurondora wubwe umutima uramushinja ahita avuga ati mana mbabara sinzabisubira ariko nuhura n'umuntu umeze nk'atazi ibipfa n'ibikira mu kandi ashaka no kumurokore uramushyira ku ruhande umubwiye uti ibi bintu ko mbona uhora ubikora ufite n'umugore wabiretse muri public ubwo ni ubuyobe ubundi muri public nuko kurwana mu bakristo ribu yazamo naho ubundi ndi umushumba ukandondorera umudamu nshumbye ukamurondora ubusambanyi mu iteraniro nasimbuka ngo nyurushye
ubundi nakabaye nsimbuka ngahita gukubita urushyi. Ibigaza gukoramo iki z'ubundi ko ari by'idini? Ntabwo zisa umuhanuzi bacinye urushyi. Yeremiya yarahanuye undi arasimbuka kompeta mucinya n'umugerero ariko tugeze ku musozi ngo nabikora ahubwo mvuze yuko uba urengusengenyera uri gusenya ingo uri nta buhanuzi bwo gusenya ingo Imana itanga none ro urwanga abatubuye mbagira ihe nama icya kabiri impamvu akeshi mwisanga muri muri angle yo gutubura nukubera yuko wirwa uri guhiga amafaranga y'inzu ukamara kwezi udasenze cyase wanasenga ugasenga ujagaraye ariko nusenga nugira amavuta uyakoreshe ku bantu ariko nababwira ukuri kwituro bagwituro babizi ariko nawe nujya kubahesha umugisha no kubasengera ntunonere ntubajenjeke nawe bakubone mu musaruro w'umugisha none icyo gihe kino kibazo kizakemuka abatuburiwe rero uwo gutuburiye muveho ushaka undi udatubura ese ubundi kuki wagiye kubatubura badatubura bahari ubwo ni kuvuga ngo ngenda badatubura se bariye durugero nk'urugero hari ikintu njya nkora hari igihe umpamagara ukambwira ati dusengere iki kintu ahubwo nta rundi mukozi w'Imana nzi ko icyo kintu ayo mavuta nyamuziho cyane ubuhamya bwabyo mbimuziho fata iyi nimero ariko nkabanza kwigisha ituro hari uwo nigishije afata ituro ry'umana atatu ati naribonye waribonye duturajyana i Nyamirambo igihumbi nari nsigaranye imbere n'inyuma ndagitegesha ngera hariya kuri tapi ruje gishize nsigaranye zero n'umuriro nsigaranyemo kabiri cyo koza abangezeho utarashira ubwo nagomba kuva i Nyamirambo nimba ari n'amaguru njya Nyabugogo nkasaba rifuta injyana ibyumba turicara abare 300 yashyira muri amverope mureba 300 tugiye kwinjira muri ofisi y'umuhanu yo mukozi w'Imana ibihumbi 300 ni njye warawe mwigishije ndangije na mbona bazi ibindi 75 abishyira mu yinda amverope arabima bishyira mu mfuka nibanze umbwira aya mafaranga mpaye agenda atenya rije nzi ko ari amina ati niwe mukozi w'Imana nabonye wafata umuntu afite ituro ukamujyana kundi mukozi w'Imana undi we yanakubeshya kabishoboye abizi ko yavuka ataranasengera inkorora ndamugana njye mbona n'abaganga bagutransfera CHK gutransfera Faisari kubera icyo abakozi b'Imana atemera ko ubuntu yahawe ufite aho butangira nawe bugarukira mu byukuri rero nimba byaranze wageze kufite ubuntu ufite aho bugarukira shaka undi umuruse mu mavuta Gihazi yaragiye ashyira inkoni ku mwana ntiyazuka ariko umudamu ntago yagiye ngo asakuza bwa ariko we Gihazi nashobuje mwese muri abesko ahubwo yaravuze atoya n'ubundi Gihazi si wowe naje ndeba ntegereje risa rero abantu muvuga mwaratuburuye mushobora kuba beshi mwarahuye na Elisa Gihazi Elisa ari inyuma komeza ukomeze mpaka ugeze kuri Elisa wa nyawe numva ari cyo navuga ubundi nkavuga ngo amatorero akoresha abantuzi cyane abakristo baho nibagira amakenga mbere yo kuvuga ngo umuntu areretswe bya hatari banza nawe uyungurure mu bwenge ubundi ibintu kuko biturutse ku mwuka ese aya makuru ambwiye ntiyaba yahawe n'undi muntu nimba gwa aya makuru wumva byakora ko yakora ku wundi muntu utegereze usaba Imana ikimenyetso cy'uko yaguha andi makuru akwemeza umuntu wari wese atapfa kubona nk'urugero hari umuntu waje kuri ofisi yacu yaravuye i Nyanza sindamuvuga izina yari umukatolike ariko nari ndi byumba kwa gatatu sinari ukore arangije arampamagara ati ndashaka kumusengera uyu munsi sinkora ofisi yangira i Kigali ntuye ibyumba ati komerewe nabi bimeze bita umugabo yarantaye ni sawa hari amafaranga ufite niwe wakoraga nge sinakoraga ndangije ndamugani ufite amafaranga aya ati mbere n'inyuma ni 40 reka nkugire inama fata ibihumbi 20 ubyohereza ntagirya ari ituro nagatike mpateho 10 ntegenze mbwire umuhanuzi nawe atege aze kuri ofisi ari uwo muhanuzi afite abana nanjye afite abana udukuye muri weekend yacu ntitujye tujye tuba abanyakuri tubere giko tubere realistic ndangije namugani turaza kuza tugusengera korera bikora ariko ko yari tike waduhaye nitana bikora ntacyo ratubaza c'est bizarre numva umwuka ikintu ambwiye kubaza ndumva kiri bizarre ndakirenga ariko tugeze muri ofisi hari ya twari mu kagarama turamusengera nk'iminota ibiri turi kumusengera umuhanuzi kazi twakoranaga aramubwira ngo ko watubwiye yuko uri umukatolika n'umugabo wakaba umugatolika ko ndi kubona ufite umugabo w'umusilamu bigenze bite Imana iri kureba umuntu w'umugatolika ikamubonamo umusilamu ati kuko njyewe Imana iri kunyereka umugabo wari umusilamu undi atoya ati nigeze guteretwa n'umusilamu ati ntago ari uwaguterese ni umuntu mubana mu nzu nk'umugabo n'umugore w'umusilamu ufite babiri se aragoragoza bamwinjiza yahandi bamurondorayo nk'ibindi bitatu arangije none haremeza ati umva aba bantu bari hano i Kigali ntago bakoze iperereza iwacu
naje nanababwiye nkomoka mu kayi gace ngo bawenda bajya kuha shaka makuru ndi ntuye Nyanza bakorera Kigali arangije kure ibihumbi 300 aravuga ati ni ryo toro ryanjye naje naryitwaje ko ndavuga ngo ndabanza nsuzume yarakoze mwe mukoze icyubwo umva we yaravuga ngo ni babanza kumenya ko umugabo wanjye ari umusilamu nababwiye ko ari umugatolika bakamenya ko nababeshye ndamenya neza ko Imana ibarimo kandi bazansengera nkabohoka ni nako byagenze yarabohotse ndangije aravuga ngo mufite imbaraga z'Imana we ngo nubwo mubwituro ariko mufite imbaraga z'Imana wa ndambwira ni se wa undi wambwiye wagusengeye muri murye ko numvishe nawe yarafite amavuta wamuhaye ituro ati namuhaye inote y'abiri ko nabonaga umwana washonje no icyo gihe wahaye masikini ntabwo wamuhaye ituro ry'umuhanuzi kuba duhaye ibihumbi 300 undi wamuhaye inote ya kibiri nabwo kubera kubona umwana ashonje none se wumvaga yuko kuri uriya byakora ndambwira njye ntabwo njya ruswa sinjye njya n'ibintu byo kwitakagiza ngo ndwanye abandi naramwe ngo nuriya mwahuriye muri murye iyo mu ituro rya 300 yari kugusengera ukabohoka ariko ari ubwe yatinye kubikubwira na ubwawe ntiwati na ubwawe ni wabyibwiriza kuko utigishijwe ngo ubikore mu byukuri abakristo bigira nk'ari bo ba victime mu bintu by'ubuhanuzi no kubeshwa aba victime n'abakozi b'Imana yavuye cyangwa guhanura bisohora yerekwa no mumano amara imyaka 10 mu mujyi no kujya umwana yajya kuri 9 yazi ni ikibazo kandi muri munsi arabahanurira mukavuga ko bisohora mu byukuri ubwo bukena afite ku ubwiriza ubutumwa agomba gutungwa nabwo none niwe kibazo mu byukuri abatuburirwa mukomeze mushaka abandi bakozi b'Imana badatubura ikindi nujya gutanga ituro ube wamaze guhakikisha no kuba shua neza ko uyu muntu harimo amavuta y'Imana hari waje andegera umukozi w'Imana ngo wamwatse amadolari 700 mwo kabyarama bise ni iki kibazo ufite deliverance imeze itegurye ese amafaranga yafite ati nuko amafaranga ndayagira ariko nanga umuntu unyesikoroka nsobanura nabonye uzi bibiriye risanga usobanurire ntujya mu hariya mubare we navuze nabona yagukiza icyago cyawe nagutuma ituro ntubi kibazo ndi kwibaza yarasenze yumva yagukiza ikibazo cyawe none rero nimba ariko bimeze musubireho umuhe ayo madolari 700 cyangwa se unayagira igihumbi ariko umwanzu mubaza uti muntu w'Imana wabyeretswe neza ndakira icyago cyanjye noneho rero ndamugani genda amahoro arangije arambwira unese mukozi w'Imana ngo numva umurusha amavuta ngo wabare unsengera ariko mukozi w'Imana bakomeye muri Kigali nanze kumuvuga ni nibyo byiza none arangije avuga ngo wabare unsengera n'abo tubamenye oya byaba bibi byaba ikindi kintu arangije avuga ngo ndamubwira ngo arambwira ngo ni bari ngiye umusengera ndamubwira ariko nkugira inama ngiye mvugisha ukuri ati nicyo nkukundira njyewe ngiye kugusengera wampa ibihumbi 300 by'amadolari kugisaba menshi ariko pasta ngo tukiraho ntago none se harumba na harumfata mu ishozi ubikarikira se kurikije ubikarikira kuje iki ukurikije iki papa yakaba yarigishijwe akaba abyikarikirira none se oya nje turaganira nshobora kubyerekwa ariko ashobora no kuganira uwo muntu waramusengera none se tuganiye nkumva ari umunyonzi namubwiye ngo nazo ni miliyoni 3 ko ari buzikure turi gusatira umusozo ari n'usengero bakora no mwikufuka muhereza byagenze gute none tujye tubyumva ari n'usengero bakora no mwikufuka muhereza ko turuganira utanga ningero ariko uwo muntu arangije ndamugandi rero reka nkugire inama nge mvugisha ukuri nge ngiye kugusengera nkurikije uwo uriwe nuko waje wampa ibihumbi 300 by'idolari ntibyiza rero sanga uwo wakubwiye ko agusengera agusengere hari n'umuntu wambaye ibihumbi 300 by'idolari mara ibyumweru bibiri narabuze umwanya wo kumusengera ntabwo bivuze ngo nimbaye ibihumbi 300 by'idolari ngo ngize ingaruzwa muheto yawe no njyewe mvugisha ukuri kandi nta n'umuntu njya ninginga cyangwa se ntegeka ngo bari njye ushaka ahubwo njye nkunda no kugira abanama ngo mwambabare mugashaka abandi mwambabariye mukajya ku bandi mfite ibitabo ngomba kwandika mfite research ngomba gukora mfite ubujyanama ngomba gukora mfite consultance nkora muri leadership ndishyurwa ntabwo ndi umuntu wabuze icyo nkora ibyiza ndi umwigisha ko narangije akazi kanjye ko kwigisha icyo gihe namubwiye ngo n'ubu mwigishije ahubwo njye ngomba kuma ituro ry'uko mwigishije n'urugasubira kuri wawundi akagira gute akagusengera nti rwose ibintu tujya kibidiyana ku murongo arambwira ati kuva wabinsobanuriye bitatu yarambwira ati reka nkupe nkwereke ahita yohereza kuri telefone miliyoni zingahe mbona zigiyeho ndamubwira nti rero nzagushakira umunsi kubwire mfite ntari ntajagaraye naniriwe mu masengesho hari muri rwinshi tugusengere aragenda aratuza ndangije ndamubwira nti kumbabarira umpe iminota 10 namubwirije he jambora musomere nku sinzi ukuntu nakoresha ariko ni nkuko usomera ndavuga ni mbwize ukuri waje undegera umuntu w'amadolari 700 ibihumbi 300 bitanze nkushyizemo umugozi cyangwa bigenze gute ati atari ko wowe wansobanuriye
nsanga ubwo ikibazo cy'abakozi b'Imana bashaka ko abantu bakora ibintu batabibasobanuriye. Nicyo numvishe uwo muntu yashinjaga aba ati iyo abansobanuye nkuko wansobanuriye ntago nari kubigiraho ikibazo. Magambo make yoroshye, Bibiliya ibyivuga naba ari byo dukora. Naka ibintu wenda wigishwe n'idini y'iwanyu nishaka imaze imyaka usi imaze myinshi irenze ya Gatolika. Mu byukuri turebe Bibiliya ivuga iki, ku ituro Bibiliya ivuga iki, kubijyanye n'impano ya gihanuzi Bibiliya ivuga iki, kubijyanye n'impano ya deliverance Bibiliya ivuga iki. Noneho by'umwihariko ku by'umwihariko nk'amatorero akunda kubikora bikaje n'abakristo mu ntumire nk'umwigisha, nze mbigishije ituro rya deliverance, nze mbigishije ituro ry'umuhanuzi, nze mbigishije icyacumi. Mu byukuri twikora ibintu n'ibyo abashumba nyine. Erega abashumba buriya mbafiteho akabazo nuko nanjye ndiwe nkanga guhangana nabo. Abashumba buri wese akuruwa yishyira. Ni ukuvuga ngo umuntu ufite urusengero cyangwa ari umushumba cyangwa afite umudugudu bamuhaye cya paruwasi akwigisha aciye muri biriya agakora ku buryo akwereka ko irindi turo watanga hanze y'uru rusengero ririho umuvumo nta n'umugisha wabona. Aho uzasanga umuntu kubwira ngo ba bantu ngo umuntu ari kubwiriza ngo bakaza bakamupfundagira amafaranga ngo ajye ashyirwa mu kibo. Wowe ufite VWT uhembwa miliyoni eshatu, sinzi nandi uko akugeraho kandi ufite abana batatu, uyu we sinzi inyigisho zamufasha zibanga byare yororoke, nta nubwo afite batatu nk'aba bafite barindwi, uyu nguyu nawe nta kandi kazi akora nawe yirirwa ku mudugudu wa mbere ajya ku wa kabiri ahanura ko wa mbere ajya ku wa kabiri. Mu by'ukuri nimba utamuha umushahara kuyinjiye kuri konti ukaba utanamwemerera ko umuntu wishimye akafashwa amuha ibihumbi icumi, yewe wenda ukanavuga ati wenda kubimuha ku ruhimbi nibyo bibangamye, uzamushake ushake nimero y'umusange mu rugo akaba ari wowe ubibakangurira abakristo uti ko abo bakozi b'Imana babahesha umugisha nabo ubushake, ariko umenye ko bafite abana bafite umugore nawe akeneye kuzubaka muri Kigali. Nimba ibi bintu udashobora guhagarara ngo ubyigishe imbere hariya uri kuvuga ibijya muri kiriya kibo kuko ariho uzi ko ariho ziriya eshatu na VWT bikomoka. Mu by'ukuri ibi bintu reka mbibatize mbivuge uko biri n'ubwesikoro. Arakoze cyane kadusoreze kuri iryo jambo. Ubwo bukorwa n'abakomeye. Ubwo bukorwa n'abakomeye. Ubukorwa n'abatega ariko hari ikintu nabonye mu Rwanda. Ubwo sikora abantu banshinjaga nkigenda na moto ntabwo bakibunshinja mfite imodoka ebyiri. Nwango iyo ufite amafaranga ntabwo bagushinja. As if iyo ufite amafaranga bivuze ngo nta kintu. Donc icyo wakora nk'urugero ufite imodoka miliyoni 50 nka komunitura rya miliyoni ntabwo yafata nk'ubwesikoro. Ariko ugenda n'amaguru ukabwira umuntu ngo ituro rya miliyoni ya kuvuga Kigali yose, ibyo bintu tubivemo ibintu byo kugira double standard. Uvuga ngo nimba wagiye kureba wa mukozi w'Imana ufite Range Rover urajyana ituro rya 200, nimba wagiye kureba mukozi w'Imana ufite ivatiri urajyana ituro rya 50, nimba ugiye kureba wa wundi uba mu nzu ya veni uragenda ufite ituro ry'ibihumbi 5. Ntagari ibyo. Arakoze cyane ati benshi bameze batyo ubagaragara nk'abakora iburyo bw'ubwesikoro ndetse ko hari amaturo buri kicuru gifite amaturo kigenewe. Abantu rero abatanga ituro n'abahabwa ituro birasanga buzuzanye kandi bose bakora ibintu by'umwimerere biganisha ku bumana bidatukisha Yesu Kristo. Urugero umuhanuzi ntabuze umuntu kujya gutanga mu rusengero. Niyo ari uwo twawe yagomba afite miliyoni ijana yabonye ndavuga nti ndi kubona warabonye miliyoni ijana. Kandi ntabwo zitangiye cya cumi. Ndavuga ntabwo zitangiye cya cumi. Hari agatenga rwose. Nubwo umushumba mukuru yari ari muri Amerika. Bari bamaye utunota 15 ndacyabyibuka. Baba bishop basohotse batarasohoka. Ndavuga ni miliyoni ijana Imana yarazi gutsibuye. Basohotse. Mbese bitarabwo ndi gutanga amakuru y'igice kugira ngo abantu bumve aho ndi kuvuga. Umama ndamubwira ni mama Imana yaguhaye miliyoni ijana z'urwunguko. Nanakoze ijana zitari mu rubanza. Izo miliyoni ijana wagomba kuzitangira icya cumi cya miliyoni icumi ntazo wazanye urabizi. Ni kandi ikindi ndi kubona hari abana ufite batatu muri Amerika wahise ujya kwishyura amaminerivari ndetse wishyura minerivari zayo bari bagezemo utari wakishyuye ugerekaho n'andi y'igihembwe kibatariga. Ni ninde kubera ko Imana yaguhaye amafaranga yo kurangiza ibibazo byawe n'iby'ahazaza. Namugani rero waba usigaranye amehereza 50 nyashyira hano imbere y'ikote ati nabonye ufite amavuta ntariko iyi ntago ari ruswa yo kugira ngo ntakubwire ukuri. Cya cumi n'icumi kandi uzakijyana aho ugomba kukijyana. Ariko hari abahanuzi nzi ko bajya babikora ahita akubwira ati ri ati ndabona icumi utarazitanze ati kandi ndabona ugiye ku abana batatu bagiye guhita bakora akisida kubera ibyo ngibyo akavanga iyerekwa agize akarivanga na kanuni na terabwoba ati abana bagiye bagongera rimwe bapfire muri kaburimbo ati ndabibonye mu mama gatitira ati rero
asigaye ngaye kuri konti. Wentimiza umuntu gutyo ahita akubwira ati asigayeho miliyoni 43. Ati rambwiye ngo fata zirindwe. Umubare w'Imana, umwuzuro w'Imana. Meniyanze zevekire. Risota. Uzizane. Uzizane. Abo nibo besikoro. Naho mutabaza kubwira hazarana akakubwira byero yati teruturo bizane. Territory reason. Inyigisho ibyanditswe ngendemo ni iki ngiki ni cyanditswe cyabura nange nkwereka logique iyi modoka yange nkwa ngahe mba mu nzu yangahe abana banjye biga kwa hangahe ntago ndiwanyu so niyo bitacye mu cyigisho nge nkwereka logique nimba nagufashe mu buryo bw'amavuta na ko nimba tubaye byemye iby'umwuka niko Paul yavuze tubasaruremo iby'umubiri aha ibi mbivuze hano atari kugira ngo bari kudukurikira abamiturope mbivuze atitire yo kwigisha mbivuze nk'umwigisha bibiba na mbere byiza ababyumviye hano bakumva n'ukuri muzabikorere ku bandi bakozi b'Imana bahandi nta kibazo mfite cy'amafaranga nari ngifite kera ariko ubu ngubu nabura yayubaka amataje ariko hari k'Imana yakoze hari icyo ninjiza cya buri kwezi ntacyo mbaye urakoze cyane Imana rero ituhana umugisha urakoze cyane so uzari kwerekana turi umugisha ku bantu badukurikiye reka bakurikiye inyigisho ikomeye babikorere rwose mu izina rya Yesu Kristo mpagaze mu kirere cy'intumwa mpagaze mu butware bwa gihanuzi natuye umugisha ku muntu wese wakurikije ikiganiro natuye umugisha ku muntu wese utikomeje kubyo yatekerezaga ahubwo akumva ubusobanuro akagerageza no kuyungurura kugira ngo yumve aho kuri guhagarariye umwuka wawe ni wowe kubemeza mu izina rya Yesu Kristo nyemerera mbatureho umugisha mpagaze mu kirere cya gihanuzi umuntu wese ufite ikintu yari arimo asengera kuko iyo ikibazo gikomeye bashobora gusenga iyo abantu batishimye bashobora kuririmba ariko iyo ibintu byabaye nk'amagufwa kuma imitsi gatandukana n'inyama inyama zigashiraho zikabora amagufwa na rigenzi ryaryo rikajya ritandukana na rigenzi ryaryo aho ni mu kibaya mureze cyereza tukarindwe ntago baririmba ntago basenga ntibiyiriza ngo bahana amagara umuhanuzi akabihanurira mpagaze mu kire cya gihanuzi ro ndatuye ngo ubuzima ni bugaruke business igufwa nifatane na rigenzi ryaryo abakiriya nibagaruke mu izina rya Yesu Kristo iyo mirambo imeze nk'intumbi reka bisubire mu mwuka mpanurira umuyaga mu birere bine umuyaga uturutse ikasikasi uwo nguwo niwo wasubijemo umwuka kandi uwo niwo muyaga waje gutandukanya inyanja itukura uwo muyaga nuturuke mu kirere cy'ikasikasi uwo muyaga nuturuke mu kirere cy'iburasirazuba uze uzana ubuzima hatari hari ubuzima mu izina rya Yesu Kristo urakoze kumvisha gusenga kwanjye natuye promotion mu izina rya Yesu Kristo uyu muntu ndi kubona warumaze igihe ari gushaka kubaka inzu ariko uko buri gihe wegeranya amafaranga ntumenye ukuntu nimba ari indwara nimba ari ikintu umenye ibiyajyanye Imana igiye kugwa kubaka inzu mu mwaka umwe n'igice uzabona ko uwiteka Imana hari imbaraga za Satani yamenye umutwe kugira ngo aho hantu yakomezaga kuguhagarikira ko ntaga ari ibintu bisanzwe hano igihe ujya wica kwanga ariko ubundi ngo nge nzira iki ko mba nagerageje gukora ekonomi mba nagerageje kwizira ku mukanda ariko Imana icyo ngicyo gikuyeho mu izina rya Yesu Kristo uzajyane ituro ku mushumba uvuge ngo Imana yankoreye imirimo n'ibitangaza mu izina rya Yesu Kristo hari abantu basenganye n'abakozi b'Imana niyo message nsorejeho mwasenganye n'abakozi b'Imana n'ukuri byo bahanuye birasohora ndetse bamwe muri mwe ibyo bintu byari biri muri in terms of money umuntu arasenze ikintu cyasohoye kandi kije ari miliyoni 15.20 umuntu arasenze akazi karabonetse kandi uhembwa amafaranga asamabuye samasarabwaya uwo muntu wagusengeye uzi ko afite urugo n'abana Imana irambwiye ngo musubire inyuma mubahamagare mubahereze ituro k'umwuka w'Imana n'umutima wanyu ubayoboye ituro nimvuga ituro wumva ikintu yagira icyo akoresha mu rugo rwe kigakoreka nimba arakigura akabati nimba uragenda wakaguze nimba ari flati ariko ukora ikintu uvuga ngo iki kintu nkoze Imana yambwiye ngo abo bakozi b'Imana mukibageza iryo turo basenga badasenga Imana izahita ifungura indi migisha andi mashimwe azaza biherekeje ndumva araho nasoreza ibindi ikirere cyari kigize ukuntu kihinduriza ukuntu twaba dushatse gucingana ndumva nasoreza aho ngaho Apostle Mutabazi turagushimiye cyane kuba witabiriye ubutumire bwacu yego nimero ni 07788 935
13 ushobora kubushaka kumbaza umukozi w'Imana naguhuza nawe nzi neza ko yagwesha umugisha kuko abahanuzi tuba tuziranye ariko nkavuga ngo uyu muntu byamugwire bijya bihurirana agarana ikintu kikaba cyo ariko no kuba yavanga amakano mbimuziho nka icyo gero iyo umbwiye nkuhuze n'umuntu hari nka reba abantu zose nzi ni nka 50 ariko abo njya ndangira ntibarenga batatu hari umuntu mbanzi ngo akugira ikimana yamubwiye ibyo mbimuziho ndetse binabaye ngombwa ikakimuhisha yabwiye ati ntacyo yambwiye so mu byukuri rero iyo nimero n'icyo mba nyibahereye cyangwa se hari gihe ubufite ikindi kintu ushaka kusobanuza uti se ko bimeze bitya nk'uwo wari ugiye gutanga itura akabanza kumbaza nubwo wenda taje kurijyana ariko ngena namuhaye recommendation nimba Imana yamweretse ko yagukiza icyago cyawe subirayo uri muhereza hari gero ubushaka kumbabaza umucyo kukintu runaka nazi ibintu byekire cyajyanuzwa ese umucyo ndi kuvuga hari nk'urusengero rujya ku ruhimbi watangira kuvuga ukamene ku mutwe ibintu bigakomera aho hantu ntago haba hameze neza okay yego ukabikora ariko hakagorana hari n'irundi ruhimbi uhagararaho no kubwiriza bikakunanira kumva ni healing ni prophecy ni ibintu nk'ibyo ngibyo so mu byukuri rero aha hantu kuri icano niho ndi kuvuga hari ubuzima mu buryo bw'ubumana kuri TV kuri Yesu Kwizera Yesu TV hari ubuzima isi nibi yuzuye amafaranga yose naya Beneri na Imana ariko ya Beneri ari muri Beneri nari mufuka wari mufuka wari nari kuri konti yawe kuri konti yawe mu magambo makeya niba yagwesheje umugisha akakubibamo iby'umwuka nawe mubibemo iby'umubiri kandi bifatika uzarebeka Imana imurimo n'impano zimurimo zidafungura imigisha mu buzima bwawe kandi ukagubwa neza mwese mugashima ari wagashima na ugashima bigahemburwa ko bw'Imana tagushimye cyane shuti bakunzi ba Yesu bakwizera Yesu TV turabashimye cyane uyu ni apostle Mutabazi atubwiye byinshi rwose kwicarana nawe numugisha muzabibona abantu baganira nawe muri za interview rwose byanze bikunze abaha atanga byinshi byagutse turamushimye cyane twagize umugisha gucana nawe nange ndacyari Clement bagemahe wakoze kwitabira ubutumire bwacu namwe mwakoze okay natwe tubashimire mwese mukomeze bari natwe ni byinshi tuzagera tubagezaho ku Kwizera Yesu TV kandi mu buryo mwe kubundi tubashimire mukomeze mugire ibihe byiza ushobora gutanga commentaire zawe ukamubaza yatanze nimero ze wamubaza ukora subscribe yo ni ngombwa kugira ngo ikiganiro kigisohoka cyo gita kikugeraho ibihe byiza kuri mwese turabakunda ariko turushaho gukomeza kwimakaza ubwami bwa Kristo muri twebwe muri mwebwe muri twese nk'abantu bakiriye agakiza ibihe byiza kuri mwese turabakunda kandi turabishimira ibihe byose.